urakoze Sam, yenda iki ngiki n'abantu bacyumve cyane kuko hari n'abavuga ngo inkotanyi zarihoreye, harimo abasinu bihoreye. Oya, ngenda nagira ngo icyo kintu rwose nkivuge ku manywa y'ihangu, yenda nkivuge no muri ubu buhamya bwanjye, kuko iyo haba hari umuntu wari kwihorera nari mu bimbiri. Twari twaratojwe pe, twagize igihe cya training cyiza, twari abasirikare beza, twari dufite byose. Ariko n'ikindi cya kabiri, hari discipline y'inkotanyi, yari discipline ikomeye. Yenda n'abantu nibanabisubiramo mu mateka bazayimenya, no ku rugamba nahe hose discipline y'inkotanyi yari imbere, kandi oda yari yaraturutse hejuru ivuga ngo umwe kwihorera, kuko nimukora nk'ibyo bari abarimo bakora ntaho muba mutandukaniye nabo. Niba barimo bica abana, bakica impinja, bakica ababyeyi, bakica abantu uko bavutse, namwe nimugendera mu murongo wabo muragwa muri wa mutego w'ikibi turimo turwanya. Turabasuje mwese inshuti z'Urugendo TV muri mu bice bitandukanye, abadukurikiye bari mu Rwanda mu bice byose, abantu badukurikiye bari hanze y'u Rwanda, diaspora mwese, inshuti z'Urugendo TV turabasuje cyane nkuko bisanzwe. Ni Sam Gakire, ndi kumwe na Jerry ku buhanga bw'amajwi ndetse n'amashusho by'Urugendo TV, dukomeza urugendo rwacu muri ibi bihe turimo, kandi dukomeza kwifatanya n'abanyarwanda nk'Urugendo TV kwibuka ku nshuro 27 Jenoside yakorewe Abatutsi 1994, twegera abababaye, dukora ibikorwa by'urukundo, kandi dusanga n'abafite ibikomere, tubaganiriza nk'uko duhora tubibabwira mu biganiro byacu byo muri ibi bihe turimo bitoroshye cyane, ariko nanone dukomeza rwa rugamba cyangwa se ya gahunda yo kwibuka, twiyubaka nk'uko umukuru w'igihugu akomeza abitubwira mu mbwirwaruhame zitandukanye. Uyu munsi rero kuri screen za telefone zanyu cyangwa se za mashini zanyu turi kumwe na Pastor Yves Karinda, ni umukozi w'Imana, ariko nanone urugendo rutoroshye cyane rw'ubuzima bw'uburyo yarokotse nirwo agiye kudusangiza n'uburyo yiyubatse nyuma y'icyo gihe, urugendo rwo kwiyubaka nyuma yo kurokoka. Ibyo tugiye kuganira mu buhamya agiye kuduha, ntuze kujya kure, uzi kubukurikirana. Ikaze. Yesu ashimwe. Yesu ahimbazwe Sam, kandi ndagushimiye ko kwifuza gutera intambwe kampa iki kiganiro, kandi nizera ko kiri bufashe abagikurikiye cyane muri iki gihe turimo twibuka abacu bazize Jenoside, tubunamira kandi tunabaha ubuhamya bw'uko twabashije kwirokoka, tunakomeza kandi abacitse ku icumu tubabwira ngo bahumure, bazabaho, Imana yatumye barokoka, hari umugambi wayo ifite kuri bo. Mbega turakomeza tuganire. Amazina yanjye ni Pastor Yves Karinda, ndubatse, mfite abana 3, ndumva ari ibyo turaza komeza tuganira. Wenda twinjire neza kugira ngo ubuhamya urugendo ugiye kudusangiza rugire abo rufasha muri ibi bihe. Reka tubanze tubisengere. Uwiteka Imana isumba byose, uri hejuru ya byose, mugaragu wa Yobu navuze ngo nzi ko nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose, nta cyabasha kurogoya imigambi yawe ari ifite ku gihugu cy'u Rwanda, ari ufite ku banyarwanda. Uwiteka Imana, ngwino iki kiganiro gifashe benshi, arabafite ibikomere byo mu mitima bijyanye ni Jenoside yakorewe Abatutsi, n'abakiri mu rugendo rurerure rwo kwiyubaka, dusaba ngo ubane natwe, iki kiganiro kigira umumaro benshi. Kandi Mwami Yesu, nk'uko wivugiye yuko ari wowe ubasha gukiza imvune zo mu mitima, ko ari byo wasigiwe, ndasenze ngo iki kiganiro gikora umurimo wawe ukomeye wo kuvura imvune zo mu mitima. Urakoze, komeze kutwubaka, n'u Rwanda rwacu turugushyize mu maboko. Urakoze, mu izina rya dusabye twizeye Yesu, amen. Amina. Urakoze cyane. Wenda twihuse, reka duhite tujya ku urugendo rwawe rwo kurokoka Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, nibwo ugiye kudusangizaho. Icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ubwo uratangira tubwira naho warokokeye? Urakoze Sam. Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 nayigezemo ubuhamya bukomeye.
no mu buhamya nagiye ntanga, navuga ngo jyewe hari umwihariko nagiye ngira, kuko buri wese uko twagiye turokoka, buri wese yagiye agira urugendo yagiye acamo, bikaza kurangira twese bamwe dusanga twararokotse jenoside. Kandi ngakunda no kubivuga yuko jenoside yateguwe mbere, ntabwo ari muri 94 gusa nyuma y'indege ya Habyarimana iguye, kuko abatutsi urugendo banyuzemo rwari rukomeye, harimo kwicwa, harimo imipango yo kuzabica. Niyo mpamvu mvuga ko kuri jye hari umwihariko. Cyambere nabanza kubwira yenda badukurikiye, njyewe mvuka mu muryango w'abana 8, harimo n'uwa 9 warererwaga iwacu, yari umwana wa data wacu, yabaga i Burundi, nibo bari barahungiye, ariko umwana we yabaga mu Rwanda, akaba yarabaga iwacu mu rugo. Ubwo no kuvuga ngo natakarijemo abantu twavukanaga 9 n'umubyeyi wanjye papa ndetse na mama wanjye. Icyo nyamvuga rero cy'umwihariko yenda bitabaye kuri benshi, nuko jyewe muri uwo muryango wose nijyewe wagize amahirwe yo kurokokamo. Nkavuga ngo ukuboko kw'Imana kurakomeye kwabashije kunkiza, n'abantu benshi twagiye duhura nyuma ya jenoside barambwiraga ati burya koko hariho umugambi kuri wowe. Ariko kandi undi mwihariko navuga nuko jyewe jenoside karundura 94 jyewe nari naramaze kujya mu gisirikare cy'inkotanyi. Ariko nkuko natangiye mbikubwira, navuye mu Rwanda muri 92, mfite imyaka 16 nibwo ntagurutse iwacu. Ibyo twavuga ukuboko kw'Imana gukiza umuntu, ariko kandi muri 92 niyo byo navugaga ngo jenoside yateguwe mbere, ndetse iwacu i Nyanza hari muri hamwe bari barateguye yuko hazakorerwa igeragezwa rya jenoside, nk'uko bayikoreye mu Bugesera bagakorera iryo gerageza rya jenoside bakica abantu, nk'uko babikoze ku Bagogwe. I Nyanza naho byari uko nguko. Ngira ngo wenda no kugira ngo tubashe kujya mu nkotanyi ko ari nko gukiza ubuzima bwacu, kuko hahoraga hari inkuru zivuga yuko hari interamwe zaje kandi zije kwica abantu. Ikindi cya kabiri, hari hamaze kujya haturikira ibisasu byinshi, n'ababitega tubazi, ngira ngo yenda n'abankurikiye harimo n'abanyenyanza turaza kugenda twibukiranya amateka y'abatutsi ko bagiye babaho muri kiriya gihe. Hari hamaze guturikira ibisasu byinshi, kandi ababituritsaga bari mu muryango w'abantu bakoze jenoside bitaga kwa Tubirimo, ndetse n'abana babo batambukaga, abantu bari barabahaye amaze bavuga ngo bu yatambutse hose, kuko byari bizwi ko abo bantu barimo bategura jenoside. Muri icyo gihe rero interamwe zajyaga ziza zapakiwe n'uwari sous-préfet, abari ba burugumestre hariya, n'abandi bari bakuriye imitwe y'interahamwe ko bagendaga bategura iyo jenoside. Tukumva nk'amakuru bakavuga ngo uyu munsi bari bice muri Nyanza, ugasanga twebwe ntabwo turaye mu rugo, turaye hanze. Ejo twagiye mu karere runaka, twahungiye yenda ku muvandimwe, kuko ayo makuru yaje ko abantu bari bupfe. Twararaga mu bihuru, twararaga ahantu henshi. Ikindi cya kabiri, ngira ngo wenda n'abantu benshi bagiye babitanga mu buhamya bagiye bavuga, mu bijyanye n'amashuri twagiye dutotezwa cyane, twagiye tugira ibibazo bikomeye. Ariko nkuko nakubwiraga ku mwihariko wanjye kuri iyo myaka 16, maze kubona ibyo byose, nta mahoro yari mu rugo, baraduhigaga. Umubyeyi wanjye bari baramufunze mu byitso na bakuru banjye, ku buryo 92 rwose nagiye kugenda bisa nkaho ari uguhunga uwo mwuka wari uhari, kuko twarabibonaga, nanjye narabibonaga, nubwo nari ifite iyo myaka mikeya, narabibonaga ko hari ikintu kizaturika, kandi kigaturika tudafite aho turi buhungire. Ko izo nteramwe zabaga zaje zahawe amaliste y'abatutsi bose batuye aho ngaho, hanyuma barapanze ko abantu bazicwa, bazi buri muntu wese aho atuye, bazi iki, ku buryo hari umwuka ukomeye. Ndetse habaga hariho no guhangana mu bana b'abasore twari dufite ikigero kimwe, ndetse n'abari hejuru yacu. Ariko amahirwe twagiraga, burya abantu bose bagira uko babaga barateguye. Ngira ngo n'abatutsi b'i Nyanza benshi n'ababyeyi babo bari baradutoje kugira ngo tuzagire ikintu cyo kwirinda muri icyo gihe, kuko twakoraga imikino njyarugamba, karate, kandi twahuriragamo turi abana benshi, turi abatutsi. Kandi tuvuga ngo umunsi byabaye tuzagire nibura kwirinda. Ndabibuka benshi yenda banigendeye muri jenoside, harimo abana bo kwa Kayitankore, twarajyaga dukinana iyo mikino njyarugamba, harimo abo kwa Mukuru Arinda twakinanaga muri izo mikino njyarugamba, twari benshi. Ariko byose umugambi ari ukuvuga ngo tuzagira uburyo twakwirinda. Ariko ugasanga byose ko ari ugukoza ubusa ko abakoze jenoside bayikoranye ubukana,
ku buryo n'imvugo bajyaga bavuga ngo bagiye kwica abantu bose kugeza aho umwana w'umuhutu azabaza ngo umututsi yasaga gute, kugira ngo ishusho igaragaza ubukana jenoside yakoranywe. Rero bimaze gukomera muri 1992 tumaze kubona ko harimo ibibazo bikomeye, igihe n'abandi bana twafashe umugambi wo kujya mu gisirikare cy'inkotanyi. Ni urugendo rutari rworoshye, mu nzira harimo ingabo zo kwa Habyarimana, harimo n'izo ntera hamwe, kuko icyo gihe cyari gihe bakora amarondo akomeye. Ikindi abantu bari baragiye imbere yacu gatoya nk'ukwezi kumwe imbere yacu, bagize ibyago bageze mu nzira barafatwa, bafashwe bagirirwa nabi cyane, ngira ngo harimo n'uwitahiye, ariko abandi babamena amaguru, babakorera ibyamfura mbi, yenda ntabasha no kuvuga kuri nuza kuko barabangije cyane bikomeye. Igihe cyacu cyo kugenda rero ndakubwira ngo ntabwo byari byoroshye, kwari uguca mu ntera hamwe hagati, kandi natwe ariko dufite izindi strategy twaragiye dufata. Wajyanye nandi icyo gihe? Twagiye turi abana 10, ariko mu muryango wanjye n'igihe jyenyine wavuyemo kugenda, abandi twariganaga mu kigo bitaga Espanya, kuko icyo gihe twe ntabwo twari twagize umugisha wo kubona amashuri ya leta, kandi twari tuzi ubwenge, kugera naho dutsindwa, badutsindisha mu kizamini cyakorwaga cya leta. N'abagiye batsinda baravuga ati ntabwo numva ukuntu naba natsinze, yivaga asigara n'abandi bana twanganaga. Mbega byagaragara ko harimo akarengane icyo gihe, kandi kuko bari barabishyizemo imbaraga. Rero abana twajyanye n'abana twiganaga muri Espanya, harimo n'abandi bari baragiye baturuka i Kigali, tukavugana. Icyo gihe twahagurutse i Nyanza, ariko tutagitinze ko aho tugiye guca urugendo twacagamo, twagendaga ku minsi y'isoko, kandi twigabanyijemo amagurupe. Niba cya kibisi ubona kingana gutya, bamwe babaga bicaye inyuma, abandi hagati, abandi imbere, turi nk'abantu babiri. Kandi tunavuye muri bisi ntabwo twahitaga tugenda ngo tujye guhurira ahantu hamwe, kuko kwirinda ko ba bantu bafashe ba bandi natwe badufata, kuko harimo na za maniko nyinshi zo kwa Habyarimana, n'abasirikare bari basigaye baza muri iryo soko, bari bazi ko ariho abantu baca. Ni ukuvuga ngo twasohotsemo turi babiri, tukabanza kujya mu isoko tumeze nk'abahaha, tukigera imyenda. Nko mu minota 10 groupe imwe ikinjira, mu yindi minota nini groupe ikinjira. Ni ubwo buryo twagiye tujya ahantu bita mu Mayaga, tumva ahantu bita za Rwabusoro. Ntabwo twari tubamenyereye cyane kuko yari inzira nshyashya, ariko twari dufite n'abagenda batuyobora. Ibyago byacu rero twaje kugira, ariko ubwo ndakubwiye hari imbere ya 1994 kugira ngo abantu babashe kumvukana jenoside yakoranywe. Ni ukuvuga ngo tukirimo ahandi, amakuru yaje kumenyekana yuko hari abasore bagiye mu nkotanyi, ariko ntibamenya aho turi, ndetse n'abatutwaraga baratwimura batujyana ahandi. Ni ukuvuga ngo ku manywa twagumaga aho ngaho, hanyuma nijoro akaba aribwo turi buhave tugana ku rufunzo kugira ngo tuze kureba, kuko amakuru yaje kugenda barabimenya. Isaha yacu yo guhaguruka ya 6 z'ijoro barayimenya, baradutega. Tuba turetse tugenda nko mu masaa 7, turahaguruka turagenda, tugeze no mu nzira dusanga badukurikiye. Ngo kandi abadukurikiye kuko twaranababonaga ko aho twageraga bakavuga ati mwicare turebe, bari bafite za ntwaro za zindi nk'izo bakoresheje bica abatutsi muri 1994. Babaga bazitwaje bavuga baciye aha bagiye aha, ariko tukaba twabimenye, tukaba twihishe, bagatambuka. Aho twageze turihisha, baratambuka bo bagera ku rufunzo, bagera no ku Kanyaru, baratura, barongera baragaruka bagenda bahiga aho twaba twihishe, ariko batubuze baza gusubiranamo batamakuru mwaduhaye ntabwo ariyo, natwe duhagurukamo turakomeza. No kuba rero narwo n'urugendo rutari rworoshye. Yenda sinza gutinda aho ngaho twageze i Burundi, tuza gukomeza, cyari no mu gihe cy'imishyikirano ya Arusha, tunamara iminsi i Burundi, ariko tuza gukomeza, tuza kugera mu gisirikare cy'inkotanyi. Mwabaga mufite umuntu ubatwaye? Yego, habaga ari abantu babimenyereye kwambutsa abantu, nubwo nyine nkubwiye ngo ntabwo byari byoroshye. Ari amagurupe menshi yagiye afatwa, ari abari imbere yacu n'abari inyuma, cyane nanavuga ngo ni ku mugambi w'Imana, kuko Imana yanabinyeretse ko ari yanyijije kugira ngo nzarokoke, nzabashe kugira ibyo nkorera Imana mu gihe nk'iki ngiki. Byari bigoye, hari abantu batuyoboraga, ariko nabo igihe kimwe abantu bagafatwa, kugira ngo wenda nta makuru abantu bagiye bumva, bagiye bamenya. Nguko rero ku rugendo rwanjye rwagenze, mva mu Rwanda ndagenda. Hari indirimbo twari turirimba ngo nagiye urugamba rushyushye, ngiye gutabarira igihugu. Iyo ndirimbo yajyaga idufasha yenda aho twabaga turi. Tugarutse dusanga nyine ababyeyi nta bagihari. No kuvuga ngo rwabaye urugendo rurerure kandi rutoroshye. Kandi ubwo jenoside itangira,
nari mu gisirikare nyine burabyumva. Noneho yenda nguha amakuru y'uko urugendo rwanjye rwagiye rugenda, uko inkotanyi zagendaga zifata, zaje no gufata umujyi wa Nyanza. Abasore benshi nabo baza mu gisirikare, benshi rero twarahuraga, bari bamaze kumenya amakuru y'iwacu. Nahura n'umuntu ukabona ikiniga kiramwishe, akambwira ati wanyu nta muntu n'umwe. Kumvaga twabaga tunafite amatsiko yo kumenya, bakatubwira bishaha kuko Nyanza byageze aho ngaho yenda ko batitabira ubwicanyi cyane, haza kuzamo n'abajepe baje n'iwacu mu rugo, nibo bishe umubyeyi wanjye papa. Ni ukuvuga ngo abo twahuraga bose bahitaga bamaye amakuru, tive wihangane, iwanyu nta muntu n'umwe, nta makuru y'umuntu n'umwe twaba tuzi waba wararokotse. Ariko tukaguma tukagira ibyiringiro nk'uko twari twarabitojwe no mu gisirikare. Numvaga isaha n'isaha yenda hari ababa bararokotse n'iki byose, ariko nyine jenoside irangiye tumaze kugera muri Kigali nibwo nabashije kumenya amakuru neza ko abanjye bose batakiriho. Burya ni byiza yenda niyo dutanga ubuhamya tuvuga imibare, igihe nkunda no kuvuga amazina yabo, ko twe twari 8. Imfura y'iwacu yitwaga Ingabire Marie France, yari yaranashatse amaze kubyara umwana umwe, kandi bamwisha twise, bamufomojemo umwana. Yakurikirwaga n'uwitwa Mukubu Wiri, genda n'abanyenyanza benshi baramuzi kuko yakinaga umupira, yari umuhanga mu gukina umupira. Yakurikirwaga n'undi twaba na Mwana Brigitte, bamwikunda kumwita Bure. Nawe yararangije muri universite, yari mu bintu by'amastage ariko biganisha mu kurangiza. Yakurikirwaga n'uwitwa Bambarishe Marie Odile, nawe agakurikirwa n'uwitwa Gakuba Gaston, nawe agakurikirwa na Karigirwa Angelique. Ngiye nazaga ndi wa 7 arege Yves Karinda, hari na Bucura Mukazi Yvonne, na wa wundi yitwaga Nkubito Verarisi warererwaga iwacu. Abo bose rero urumva jenoside irangiye, uwo twahuraga natwe nyine wumva twarabazanyaga, ese na Wiri yarapfuye, ese na Gaston nta makuru ye, ese Marie France nta makuru ye. Mbega bose wasangaga ari uko nguko. Ngira ngo n'abamama twigeze guhura bakoranaga na mama wanjye, mama yakoraga kwa muganga i Nyanza cyitwa Centre Nutritionnel, nabo twigeze guhura. Ariko bose kubera icyo gihe cyari igihe gikomeye, buri wese ashakisha kureba ko wararokotse, ariko twarahuraga tukabura n'icyo tuvuga, bakarira nkarira tukagenda. Ariko n'urwo rugendo twanyuzemo rw'ibikomere bikomeye, imfuzi karishye, abacu bapfuye, bashiki banye muri abo ngabo bamwe mbere no kubica babanje kubabuhoza. Ababyeyi bacu, umubyeyi wanjye mama yishwe n'inzara, bamufungiye ahantu bamwicisha inzara, rwari urupfu rukomeye. Ibyo bintu byose rero byarazaga, kandi tunatangiye n'urugamba rwo kubaka ubuzima, ntago byari byoroshye. Subireho inyuma gatoya, barutse mu Rwanda ari mu mbwirwaruhame zitandukanye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika akunda kubivuga ukuntu hari abana bari bariciwe imiryango bafite imbunda, bakababuza kwihorera. Wari muri abo ngabo, uwo mutima wo kugaruka ugasanga nta muryango wawe ufite imbunda, ukumva wenda ugize umutima wo kumva ko utagenda ngo wihorere, ibyo urabisobanura ku bantu badukurikiye? Urakoze Sam, yenda iki ngiki n'abantu bacyumve cyane, kuko hari n'abavuga ngo inkotanyi zarihoreye, harimo abasinu bihoreye. Oya, ngenda nagira ngo icyo kintu rwose ngivuge ku manywa y'ihangu, yenda ngivuge no muri ubu buhamya bwanjye, kuko iyo haba hari umuntu wari kwihorera nari mu bimbiri. Twari twaratojwe pe, twagize igihe cya training cyiza, twari abasirikare beza, twari dufite byose. Ariko n'ikindi cya kabiri, hari discipline y'inkotanyi, yari discipline ikomeye. Yenda n'abantu nibanabisubiramo mu mateka bazabimenya, no ku rugamba nahe hose discipline y'inkotanyi yari imbere, kandi oda yari yaraturutse hejuru ivuga ngo umwe kwihorera, kuko nimukora nk'ibyo bari barimo bakora ntaho muba mutandukaniye nabo. Niba barimo bica abana, bakica impinja, bakica ababyeyi, bakica abantu uko bavutse, namwe nimugendera mu murongo wabo muragwa muri wa mutego w'ikibi turimo turwanya. Itegeko rirasohoka, kandi buri musirikare cyambere atozwa no kumvira, no gukurikiza amabwiriza ahawe, nuko twari twaratojwe. Ariko kandi dufite na wa mutima wuzuye ibikomere. Ni ukuvuga ngo ni ntambwe yari ikomeye cyane
ni igikorwa gikomeye nyakubahwa perezida wa repubulika yakoze, ko nawe uyoboye urugamba icyo gihe ry'iryo tegeko ryasohotse ko nta bantu bagomba kwihorera dufite uwo mujinya. Ni ukuvuga ngo bambwiye ko abanjye bashize, babimbwiye tukiri muri ya periyode y'intambara, mbibwirwa tumaze no kuza, yenda nanabivuge iyo byo mvuga ubuhamya bw'Inyanza, njye abantu bacu b'Inyanza biwacu baguye ku ahantu bitaga kwa Buruno yabaye inspecteur w'amashuri Inyanza, baramuzi, yagize abahungu babaye interahamwe zikomeye kandi bari barize amashuri. None iwacu guhunga bava muri Nyanza bigiye aho hakurya ya za Nyamagana, bahungiyeyo bavuga bati yenda hariya nta bantu bazatumenya. Ariko icyo bakoze bahise basamira hejuru bashiki banjye, barababohoza, basamye hejuru umubyeyi wanjye bafungirana ahantu yicwa n'inzara. Kandi ayo makuru yose yangezeho bigishyushye, biri muri ubwo buryo mbasha kwa accessinga kumbunda izo nari bukenera izo arizo zose, biba amagurunedi, biba imbunda nini, bibe pistol, nari bashaka kubigeraho byose. Inyanza uyu mubyeyi wafungiranye mama akicwa n'inzara, nigiye wagiye kumufata. Nagiye kumufata nambaye full uniform, nari nambaye uniform, njya kumwifatira hari yari arimo yigisha. Yari yakomeza ubuzima busanzwe, n'umuryango abantu batinyaga banga uriya muryango urakomeye nta wajya kubafata. Ngewe n'igihe wagiye kumwifatira muri 1994 hagana nko mu kwezi kwa 12 buryo umwaka wendaga kurangira. N'igihe wagiye kumwifatira ndamujyana mukorera statement, mava bamukize muri gereza. Ibyo bavuga byo kwihorera nayo no kubihera aho ngaho. Aho unity nabagamo ntabwo ariyo yari iri aho ngaho. Twari twarigishijwe n'abashaka kudoginga agaca inyuma y'abo bantu bose, nkagenda nkihorera kuri abo bantu bari bagihari. Kindi cya kabiri, ngiye nagiye muri gereza kureba umuhungu wari warabohoje mushiki wanjye, ubona kubwiye twa Bure, bari baramubuze, baramushakaga ahantu hose. Mbega hahandi umwana w'umukobwa byiruka, hari abasore bameze gutya. Uvuga ngo intambara ibaye bahise bafubona uburyo bwo kubabona. Nyuma rero abantu baje kumbwira bati ariko Bure bari baramubohoje, bari abahungu bo kwa Buruno witwa Paul kandi afungiye ku Karubanda. Uba ushobora kunyarukira ukagenda ukamubaza, bashobora kuba barabahunganye mu nkambi ya za Gikongoro cyangwa barabakomezanyije muri Kongo, nta wamenye ndashobora kuba yararokotse, yenda ukagira umugisha wo kugira umuntu warokotse. Nabwo naragiye nari nambaye uniform, ndagenda ndamusaba baramumpa. Byari byoroshye rero tugira uwo mutima wo kwihorera, twari kuba twarabihoriyeho. Ariko discipline twari twaratojwe, aho twabonaga ko igihugu kigana kubaka u Rwanda twabonaga imbere, byatumaga tudakora ibikorwa nk'ibyo interahamwe zakoze, kuko byari biteye isoni. Ni nacyo yenda perezida yavuze ejo bundi ngo niba bari abasize bisha abantu hano badakorwa n'isoni zo kuvuga ibyo bashize bakoze, bagashaka no kugaruka muri ubwo buryo. Mu by'ukuri ni ibintu biteye isoni no kumva wakwitirirwa icyo gikorwa ko wahagira ibikorwa bisa n'iby'abari abantu. Ntabwo rwose ntabwo igikorwa cyo kwihorera cyabayeho, kirangwenda niba byaranabayeho abagiye babikora barahanwe, kandi no kwanga kubikora harimo n'ibihano bikarishye byari bihari bikarishye. Kandi ukareba nasigaye jyenyine, ninjya kwihorera ngahura n'ibyo bihano birimo kuba wafungwa burundu cyangwa nawe bakagushyira ku giti bakakurasa. Nkumva ko bitabari ibikorwa bikwiriye. Giye kurwangira ruhande icyo kintu nta kigeze kibaho, nta cyambayeho, nta maraso rwose y'interahamwe ndiho cyangwa yo kwihorera ndiho. Kuko uwo mutima n'Imana yarawuduhaye kugira ngo twongere twiyubake, kugira ngo twe kugibwaho n'urwo rubanza rw'amaraso. Yenda ngira ngo ni nabyo bikibakurikirana bariya bumva bakiri mu mashyamba. Nta maraso y'abanyarwanda basize bamenye, nta maraso y'abatutsi yakibakurikirana, ni ibyaha byicarubozo bakoreye abatutsi. Ariko icyo navuga cyo nyakubahwa perezida wa repubulika yavuze ni ikintu gikomeye kandi kitari cyoroshye samba. Kuba ufite imbunda, kuba waratojwe, kuba uzi imikino njyarugamba nk'iyo nakubwiye twabanje kwitoza mbere, kandi ukabona bakwiciye bari aho ngaho. Aho bari n'abasanze badafunze twagiye dufata, ariko uwo mutima Imana yarawuduhaye, kandi ingabo z'inkotanyi zari zaratwubatse mu buryo bwo gukomera no kubaka igihugu. Wenda dukomozeho ku rugendo umaze kurokoka, abavandimwe, ababyeyi, umuryango wawe bose ntabariho, icyizere cyo rwa rugendo noneho rwo kwiyubaka, kwiremamo icyizere cyumva ko ugomba kubaho ukaba uri ubu ngubu, byo
wabyiremye mwute? Sam urakoze. Ngira ngo nanashima yenda leta bagira gahunda ivuga ngo gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ku rugerero. Twebwe nitwe yahereyeho kuko ntabwo byari byoroshye ko nkomeza gukora igisirikare n'ibyo bikomere, yenda na kenshi n'imirimo narayicaga, kumva barampamagaye yenda bati ngwino nyarukira aha ngaha ugenda urebe, ashobora kuba harimo umuvandimwe wawe, nkanahaguruka nanasabye uruhushya, kumva hari ikintu gita kiza imbere muri wowe, ugahita ufata gahunda ukagenda. Rero ntabwo ari ibintu byari byoroshye gukomeza gukora imirimo y'igisirikare, kandi ndeba n'imbere nagombaga kubaka. Twari twaracikirije amashuri, numva muri jye nzakomeza kwiga. Umubyeyi wanjye yajyaga bimbwira kenshi, mbwira ati mwana wanjye uzige, bana bacu banjye muzige, kandi koko kwiga twari tubishoboye kandi twari dufite n'ubwenge. Numvaga mfite imbere gusubira ku ishuri. Ikindi cya kabiri numvaga ngomba kwihutira no gushaka kugira ngo nongere nuba ku muryango, ya mashami batemye yongera ashibuke. Nsanga rero nta guhita mbihuza, biba ngombwa ko nsaba kuva mu gisirikare. Nabwo ntabwo byari byoroshye, nibyo nakubwiye ngo niyo mpamvu ducishwa mu buzima busanzwe. Nyuma yo kubura abavandimwe banjye bose, nyuma yo kubura ababyeyi, abandi bavandimwe nari nifite nabo twabanaga mu gisirikare, twagiraga uburyo tubanamo bwa morale, ku buryo mugenzi wawe yabaga ari umuvandimwe. N'uyu munsi inshuti nyinshi ngira nabo twabanye, nabo twagendanye muri ya rugendo, ni ukuvuga ngo bari abavandimwe ba hafi, bakumenya ubuzima umunsi ku wundi, bakamenya cyagiye wacitse morale, yenda nko mu gihe cyo kwibuka mu minsi ya mbere nabwo ibikomere byari bikijejeta, bakamba hafi. Ni ukuri hariya harimo morale ikomeye, ku buryo kuvuga ngo uyisuvamo warabuze n'ababyeyi no hanze nta muntu usanze, ntabwo ari ibintu byari byoroshye. Niyo byasabaga gucishwa ahantu hose kugira ngo umuntu yongere yubake. Rero jyewe icyo nakoze cya mbere nkimara kuvamo, navuyemo muri 1998 icyiciro cya kabiri cy'abasezerere mu ngabo. Icyo nakoze rwose ntabwo namaze n'amezi 2 hanze, nahise njya ku ishuri. Nagiye muri groupe scolaire Saint Joseph Kabgayi, kandi mpajya numva afite umugambi wo kuvuga ngo ngiye kwiga, ngiye kongera kuzamura, kuko narebaga imbere nkareba aho u Rwanda rugana, ngasanga umuntu udafite amashuri, udafite amafaranga yo yakora business, udafite iki, nabonaga nta ejo hazaza. Ndavuga ngo ngiye kwiga. Nari naragarukiye mu gatatu, ni naho nahise mpera bitamfata ishami niga biochimie, ko naravuga ngo ngomba kuba umuganga byanze bikunze, nubashaka kuba umudokiteri. N'igihe kinini nari maze ntiganye, numva yari imyaka imaze kuba myinshi, nari na mukuru by the way, mutusubiye ku ishuri no mu bana wasangaga nyine mbaruta, ariko intego nari mfite numvaga cya kindi twigishijwe cyo gukora, kugira umurava, icyo ngicyo twaremwemo n'inkotanyi, nanjye numvise kindimo. Na ririya jambo dukunda gukoresha tuyo twibuka, uvuga ngo twibuke kandi twiyubaka, numvaga ari intambwe ikomeye mu rugendo rwo kwiyubaka. Rero nasubiye ku ishuri njyayo, niga biochimie. Ntabwo byari byoroshye nabwo kuva mu gihe n'icyo ngicyo ugahita wiga siyanse, ariko ndashima Imana ko yampaye ubwenge mbasha kwiga, ntabwo nasibiye, ndanarangiza. Ngeze nkingera na hariya banuriye kuba umuyobozi w'abanyeshuri, ndetse icyo gihe nari maze no gukizwa, nyobora amagroupe y'abo twasenganaga, yenda nawe ribona ubuhamya, yenda nabo baraza kubyibuka. Nahagiriye ibihe byiza kandi mpagira experience ikomeye, dufite n'umurimo ukomeye nanone kandi wo kuvuga ngo wo gufata mu mugongo abana bari bararokotse jenoside, nabo bagarutse kwiga. Ntabwo byari byoroshye, ngewe ubwanjye nanjye wapfushije abantu bose no kujya gukomeza abandi bana, kuko ari benshi twagiranaga ibiganiro, ugasanga umwana rimwe yacitse morale, ukaba ngombwa kumwegera ukamubwira ngo ejo ni heza, uzabaho, iga, ejo hawe ni heza. Kandi ndashima Imana ko muri abo twagiye tuganira, abenshi rwose bamaze kugera ku rwego rwo hejuru. Hari abarimo muri universite, hari abari mu tuzi twa leta, barize bararangiza bakorana za masters, hari n'uwakoze PhD. Ni ukuvuga ngo nahise nsubira ku ishuri, kandi nko nakubwiye no ku ishuri imirimo twarakomezaga kuyikora, gukomeza abo bana nabo barokotse jenoside mu buzima bwabo, no kubaba hafi, no kubereka aho igihugu kigana. Ntabwo byari byoroshye. Maze kwiga rero nabwo naraje nkomereza muri Yerika, ntabwo nigeze mpagarika, ntabwo na stopinze. Nkiva Kabgayi nahise njya kuri Yerika, ngira ngo amanota yapfuye gusohoka duhita tujyayo, naho turakomeza turiga.
ariko ngeze imbere nsanga yenda si wo muhamagaro wanjye, na bya byifuzo byanjye nakubwiraga, njya muri bizinesi, ntangira bizinesi, ndayikora, birampira Imana mu mugisha, nza no gushaka. Wenda ndimo ndihutisha kugira ngo tutaza kurambirana mu kiganiro, ariko kimwe cyo twabwiraga n'abarokotse jenoside n'uyu munsi kandi tukibabwira, niba abandi bakora amanywa, nabwiraga umucikacumu ngo we nijoro rikore, kubera ko twari dufite nk'uburyo bubiri bwo kongera kwiyubaka. Ni ukuvuga ngo dufite abo twatakaje tudafite, kandi ari twebwe tugomba kwivana muri ubwo buryo. Aho abandi bakora amanywa twe tugakora nijoro, aho abandi bakora ijoro n'amanywa tukayongeraho kugira ngo tubashe kwiyubaka. Ni urwo rugendo, kandi mva nayo nama abacitse ku icumu baharanire gukora, kwiyubaka, nubwo tutibagirwa abacu bapfuye, ariko ntidukwiye guheranwa n'agahinda, kuko agahinda kiyongera cyane iyo uri mu buzima bubi, nibwo utangira kongera gusubira inyuma wibuka abawe bapfuye, ko bari bazi ko baremwe, yenda ukanavuga uti iyo mafite runaka nanjye mba mbayeho neza, ntabaye muri iki kibazo runaka ndimo, iyo mama bakiriho se, iyo data bakiriho bari kuba bansapotinga. Rero intambwe ya mbere yo gukira ibikomere ni ukwibeshaho, ni ukwirwanaho, kwigira. By'imihamagaro tugeze imbere mu ishuri bigahera ikabona atari umuhamagaro ujya mu bucuruzi, umurimo w'Imana byaje ryari, byaje ari kwa kangahe, byaje gute? Urakoze Sam. Muri urwo rugendo nagiye ngira, hari igihe kimwe nari ndi mu gisirikare, ndi n'ahantu rwose nta n'amazu twabaga mu matente. Nakubwiye ngo urugendo rw'ibikomere ni ikintu cyari gikomeye. Njye ntaramenya Imana, nanywaga inzoga nyinshi bitanambuza gukora akazi, ariko nanywaga inzoga nyinshi kugira ngo mbone ibitotsi. Mbega hariho ibintu byinshi umuntu yakoraga kugira ngo abashe kwibagiza n'umubabaro, kuko ibyo twahuye nabyo ni ibintu bikomeye. Ngira ngo hari n'umuntu twahuye aba baganiriza abantu, ni umupisikologe, arambwira ati Yves, nubwo bigaragara ko ukomeye, nubwo bigaragara ko utagize ikibazo gikomeye, ariko ntabwo wambwira ko wapfusha abantu bose impfu zikakaye nka ziriya, umbwire ko uri muzima mu mutwe. Ariko buryo umuntu wese agira uko yivura. Njyewe kimwe nakoreshaga kwari ukuba mu nzoga, kuganira n'abantu baba mu kabari, nkibagiza bya bindi byose. Igihe kimwe natashye nanyweye ako kayoga kanjye ndi muri ya tente, cye kubona mbona umucyo mwinshi urarashe, ariko ubwo hari mu rukerera, zimaze kunshiramo rwose, mbona umucyo urakubita muri ya tente, ngira ubwoba, mbona ibintu bidasanzwe. Nagiye mwiyerekwa, mbwira n'abantu rwose yerekwa ribaho, Imana isanga umuntu. Imana yarebye umubabaro nari ndimo, isanga ntagomba kuba muri uwo mubabaro. Nibwo ndi muri iyo tente nabonye umuntu aza amagarara imbere, ariko mbere ko amagarara imbere nabonye imisozi igenda yegerana, mbona amariba n'inyanja ziri kugenda byegerana, kandi ijwi rikavuga ngo ya mperuka bavugaga irageze. Mbona abantu barirukanka bavuza induru badafite aho bihisha, nanjye nicara aho ngaho ndavuga ngo ibi ngibi ni Sezirahiga yarabitubwiye. N'uwo twabanaga witwaga Sezirahiga, we yari yarakijijwe, yajyaga anatubwiriza ariko ntitumwumve. Kavuga ati shati kumenya gukizwa jyewe ndi hejuru ku musozi, ati mwebwe muri hasi nko mu gishanga mu kibaya, njye ndi hejuru ku musozi, ati nimushaka mukizwe. Ndicara n'abandi, ibi ngibi Sezirahiga yarabitubwiye ko nta muntu uzagira aho yihisha. Nibwo wa muntu yansanze, marayika w'Imana, nabonaga ari umuntu ufite umucyo ukomeye, nako ni Yesu, niko navuga ko nabonye inkovu zo mu biganza bye, afite n'inkoni yandi igoronze tubona kuri karandiriye za sulfo. Mbona si umuzungu, si umwirabura, afite umubiri ubona w'inzobe nziza. Araza amagarara imbere, arambwira ngo kugira ngo urokoke ibi ngibi nuko wihanuka mu murokore. Cyambere abarokore njye ntabwo nari mbazi, uretse kumva ngo abarokore twe nta n'isura nziza twari tubafiteho icyo gihe, kubera ko mu barokore hishagamo abantu na za ntera hamwe nizo zabaga zihishe muri bo basenga. Numva mbwiye ikintu gikomeye, numva nta murokore icyo gihe, yenda 1998,
nta murokore vraiment abantu bari bakijijwe yenda bitangiye vuba ko abantu b'abasirimu yenda n'abantu bafite amashuri bajya mu burokore, ariko icyo gihe abarokore harimo abantu basuzuguritse n'agace narindimo noneho byari bibi cyane. Aramwe ngo nuko wihanuka mu murokore ukareka inzoga ukareka itabi ukareka ibyaha ukagendera mu nzira zanjye. Sene rero zirahinduka, arampindukiza njyana ku musozi arambwira ati nihanuka ugakizwa nzaguha umugisha, anyereka ibintu byinshi yenda sinangombwa ko mbitangariza ahangaha, ariko anyereka n'urugendo rwose nzacamo, ambwira byinshi ibyo nzakora kandi ambwira no kuri uyu murimo w'isanamitima wo gukomeza abandi. Niyo mpamvu ngukora nananezerewe. Rero nakubwiye ngo kuba ufite ibikomere, kuba warapfushije abawe kandi ukarenga kuri ibyo ngibyo ugakomeza abandi, ukigisha ubumwe n'ubwiyunge, ukigisha abantu gusaba imbabazi, ukigisha abantu kuzitanga, ntabwo ari ibintu byari byoroshye kandi ni muri iyo situation. Ariko kuko rero muhamagara Imana yampaye nawe nshyiramo, ndabikunda kandi mbikora mbikunze. Mbere aho ngaho rero ntabwo byahise biza ko narabyutse mu gitondo ibintu byambayeho numvaga ari ibintu by'igitangaza. Yenda iwacu bari n'abakatolike, yenda nabyo sinari nabikubwiyeho, nabyo ndabikubwiraho. Umuryango wacu wari abantu bakijijwe, wari abarokore, wari abakatolike, kuko na musaza wa mama wanjye yari Musenyeri Niyibizi François. Muri katolike baramuzi cyane kuko yayoboye Grand Seminaire ya Nyakibanda, niwe wayiyoboye abazungu bakimara kugenda, niwe wahise ayobora Nyakibanda. Kindi yari yungirije Perode Kabgayi, nawe ajya mbere urugero rukomeye kuba yari umututsi kandi yungirije Perode wari ufite ingengabitekerezo ikomeye, kandi bahoraga bahanganye n'ubwo wenda ubuzima bwe baje kubutwara muri 84, ariko nawe anyigisha ibikomeye. Rero impamvu mbivuze nuko twari abakatolike dusenga kandi twemera Imana, ntabwo ibyo nari mbizi, ariko ngize iryo yerekwa naragiye sanga abo twabanaga, ntabwo rero ndabonekewe, mbonye ibintu bikomeye, abihana mwihane mu bishoboye, kujya numvaga nta nabishobora, ariko rwose ibintu nabonye ndabibabwira abantu mushakamo abarokore ko ni imperuka mbonye hariya nta muntu uzayirokoka. Hashira iminsi nkajya nanasohoka, narasohotse ndagenda njya kuri babarokore babandi Yesu yambwiye ngo babareho nzajya gusengeramo, mbona ntibishoboka, mbona n'abantu tutahuza, icyo ni kimwe, mbona nawe yari ibintu bidashoboka ku buryo n'ibyo yari yambujije nabiretse nk'icyumweru kimwe, ndongera mbisubira mbona nabyibagirwa. Igihe rero kiragera aza kongera kunsanga, nibwo nafashe icyemezo ndakizwa. Ntabwo byari byoroshye kuko nibyo nafataga ubwabyo kugira ngo umuntu abireke, buryo umuntu aba arabaye imbata y'ibintu bimwe na bimwe, ntabwo byari byoroshye, ariko kubw'imbaraga z'Imana ndabihagarika, ndeka itabi, ndeka inzoga, ndeka n'ibindi nzira mbi zose nari ndimo, ntangira gukurikira iby'Imana. Wa mutima wo kutabikunda, Imana yampaye umutima wo gukunda ibintu by'Imana cyane, nanabyinjiramo, ninjira mu bihe byo gusenga kugeza n'uyu munsi. Rero hari n'igihe umuntu agikizwa kumva wa muhamagaro, nzawukomeza gute, nzawukora gute? Ese noneho nta n'abantu bari bahari umuntu yanaganiriza avuge ngo umunyobore mu nzira runaka, ariko Imana yonyine ijya iyobora umuntu ikamwereka uko abigenza, ikamwereka inzira abicishamo byose, kugeza ubwo nyine nageze n'igihe cyo kuba pasiteri, mba n'umwanditsi, nanditse igitabo cyitwa Gusenga Imbaraga z'Amasengesho. Numva hari n'ibindi bitabo nzakomerezaho bivuga ubunyine ko imbaraga z'amasengesho zibasha kuvana umuntu hahandi muri bwa bwihebe, akazamuka, akabaho, agakora, akongera akiyubaka, akongera akabyara, akabaho. Ugeze ukomoza ku bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge no kubabarira, umutima wo kumva wababarira abantu bakwiciye waje ryari? Urakoze Sam. Umutima wo kubabarira ntabwo ari ibintu bita byizana ako kanya, kuko imitima yacu yari yarashaririwe n'abo tuganira, n'abo twarokokanye jenoside nko mu bihe bya 1994, 1995 na 1997. Ntabwo byari byoroshye kubwira umuntu ngo babarira bakwiciye, n'izo mbabazi ntabwo umuntu yazumvaga. No kuba watekereza kuba wavugana n'abari abantu ntabwo ari ibintu byashobokaga, uretse Imana yonyine ibasha kumushyira mu muntu
ariko twagiye tuba challenge yene uramwe ngo nabikuye hehe sa burya umukuru w'igihugu araducalenjinga cyane nkiri mu gisirikare leta imaze gufatwa natwe tubaze kuba ingabo za leta ikintu nyakubahwa perezida wa repubulika cya mbere yakoze nuko yahise azana bari mu ngabo zatsinzwe zo kwa Habyarimana akabentegra bakagaruka mu gisirikare. Kuri twe twari dufite wa mutima w'ibikomere n'ibindi byose ntabwo ari gihe tutabyumvaga neza, ariko kuko tuzi ko turebera kure tuvuga mu kanya turi kuganira wakomoje ku bijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge no kubabarira. Ntabwo biba byoroshye cyane mu bihe wari urimo, ariko nanone nk'uko wakomeje bivuga umukuru w'igihugu yari yarabatoje mu gisirikare mwari mwaratojwe, ndagira ngo umbwire kuri wowe umutima wo guha imbabazi abakwiciye wumvishe ubuhotse ryari byo kumva ko wababarira abantu bakwiciye umuryango. Urakoze Sam, ntabwo ari ibintu biba byoroshye, nta nubwo ari ibintu bitabiza ako kanya cyane. Wa mutima washaririwe, wa mutima urarudasinziriye wibuka impfu zikarishye abawe bapfuye, birimo iyicarubozo birimo n'ibindi byinshi, ntabwo ari urugendo rwari rworoshye. Ariko ngo nakubwiraga nyakubahwa perezida wa repubulika buraducalenjinga cyane. Kimwe cyo nabanje kubyigira mu nkotanyi ndi umusirikare, ariko bitewe n'ibyo tubona tugifite na wa mutima ukakaye utarimo kuba watanga imbabazi, ariko tugiye kubona tubona nyakubahwa perezida wa repubulika. Burya iyo bavuga ngo bafite intambwe, intore zirusha intambwe, ni ikintu gikomeye. Icya mbere nahuye nacyo cyaducalenjinze ni ukubona agaruye ba bandi bahoze mu gisirikare cyo kwa Habyarimana akabazana akabavanga natwe. Cyari ikintu gikomeye, tukigiraho ibintu bikomeye, ndetse ntanavuga ngo bamwe mu mitima yacu ari ubwo twumvaga tutabyishimiye, ariko yakoze ikintu gikomeye arabazana. Yenda tunabwira n'abariya bandi yenda bajya bavuga ko banenga ubuyobozi, ariko hari ibintu bakwiye kujya bibuka by'urugendo u Rwanda rwagiye rucamo. Yagaruye abasirikare bo kwa Habyarimana, barizi ingabo zari zaratsinzwe, bazitorezwa urubona, bamwe za Gashora n'ahandi henshi bajya babonera imyitozo, ariko bagarurwa nabo bashyirwa mu gisirikare cy'u Rwanda cya leta, kandi bakomezanya na ya mapeti bari bafite, ndetse baza no kuba bayoborana za nkotanyi. Yenda icyo ngicyo mu rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge ni ikintu gikomeye kandi cyagize umumaro. Ntiyanarekera aho ngaho, azana n'abandi bahoze muri iriya leta, nabo arabazana nabo bahabwa ubuyobozi mahanga muri rwa rugendo rwo kubaka igihugu. Twebwe rero byatubereye urugero rwiza rwo gutangira urugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge. Ariko kandi maze no gukizwa nkubwira ngo ni Imana yabishyize ku mutima, numvaga ngomba gutera intambwe. Kandi kimwe cyo burya iyo utangiye gusenga, icya mbere Imana ikubwira ni imbabazi. Ngiye ngikizwa rwose n'imbabazi Imana yambwiye, kuko na Yesu hari ijambo yavuze, aravuga ngo nimutababarira abandi namwe ntabwo muzababarirwa. No mu isengesho yavuze tujya tuvuga rya data wo mu ijuru cyangwa da uri mu ijuru muri Katolika uko barivuga, bivuga ngo tubabarire ibyaha byacu nuko natwe tubabarira abaducumuyeho. Nuvuga ngo intambwe ya mbere rero ni ku mbabazi. Ibintu bigoye no kuvuga imbabazi nabyo bikaba ari ibintu bigoye. Ngewe wa wundi ufite ka gahinda wiciwe abantu bose, noneho ndimo ndavuga imbabazi z'Imana, icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni ku bantu bakoze ibyaha, nabo urugendo ruba rutoroshye, kuko tugenda duhura nabo benshi. Gusaba imbabazi nabo n'urugendo rukomeye, ni icyemezo gikomeye. Iyo turi muri twakwigisha ubumwe n'ubwiyunge, bifata impande zombi, tubwira n'abariya bakoze ibyaha n'imiryango yabo, kuko yenda mu bintu by'isanamitima nabo babigiramo uruhare rukomeye, kuko nka mbere hari uburyo babikoragamo nabi, ugasanga barabwira umucikacumu ngo babarira kandi nta n'uwamusabye imbabazi. Ni ukuvuga ngo nabo ni urugendo rukomeye rwo gusaba imbabazi, kandi natwe abacikacumu narwo ni urugendo rukomeye rwo kuzitanga, kuko hari igihe ugera aho ngaho. Yenda hari n'ibiganiro nagiye nkora mbere, hari ibintu bigucalenjinga. Samu tukaba turi hakumwe hano i Kigali, yenda n'urugero ntanze, numva ndakubabariye kuko yenda background yawe sinyizi, ntago tuziranye cyane, ariko kubera bwa busabane twagiranye ndakubabariye. Ariko natera intambwe nagera ku musozi wacu nahura na Paul wafashe ku ngufu bashiki banjye,
nahura na Paul wishe bashiki banjye imfuzi z'iyicarubozo nkumva umutima urimo urafata amaferi, nkumva birimo biranga, nagera ku musozi w'abantu bisha b'iwacu nkumva nibiriho. Niyo mpamvu uvuga ngo ni urugendo rukomeye kandi rurerure no mu Rwanda tukiriho, ariko kimwe cyo n'abasenga Imana, kimwe cyo kizubaka u Rwanda niyo ntambwe y'ubumwe n'ubwiyunge, kandi mvuga ngo leta y'u Rwanda ibikora neza, kandi yagaragaje mu bimwe nagiye nkubwira, kugarura ingabo, kugarura abahoze mu buyobozi nabo bakaza mu buyobozi, ni intambwe yo mu bumwe n'ubwiyunge. Kandi noneho uyu munsi nahoze numva n'ikiganiro mu gitondo cy'abantu bagiye bashakana, ya miryango yakoze jenoside igashakana n'abakorewe jenoside, narwo ni urugendo rukomeye, kandi tuzigisha amahanga, tuzayigisha uko abantu basaba imbabazi z'ibyaha biri dipu, kuko nko kubona umuntu ahagarara kuri televiziyo akavuga ngo nishe abantu 10 n'abangahe, twasambanyije abagore, nahoze mbona ikiganiro kuri YouTube, twasambanyaga abagore 5 nibura ku munsi, twakoraga gutya na gutya, ariko akavuga ngo none ndabisabira imbabazi. Bivuga ngo ni ibintu dukwiye kuzigisha amahanga, bivuga ngo imbaraga zo gusaba imbabazi ni imbaraga zo kuzitanga. Urwo ni urugendo rurerure kandi numva tuzakora, kandi numva Imana yadushyize ku mutima, kandi ku ruhande rwanjye umutima wo kubabarira urahari, ariko tunabwira n'abakoze jenoside n'imiryango yabo nabo bagire intambwe yo gusaba imbabazi. Imbere ni heza, tunabwira abanyarwanda, tubwira abacitse ku icumu mu kubakomeza muri iki gihe gikomeye kitoroshye, ariko tubabwira ngo imbere ni heza, kandi bigaragarira amaso nabyo bigaragara ko imbere dufite ni heza. Mereye kuri gahunda igihugu gifitiye abacitse ku icumu, mereye kuri gahunda igihugu gifitiye abanyarwanda, mereye no kuri gahunda igihugu gifitiye kuri umuntu ku giti cye. Nabwira buri wese ngo imbere ni heza, kandi nk'uko iyi nsanganyamatsiko yo kwibuka jenoside y'iki gihe bagiye banabyibutsa abantu kenshi, kurwanya abapfobya jenoside ni ikintu gikomeye. Gupfobya jenoside yabaye amahanga areba, jenoside yakorewe abatutsi bishwe yicarubozo, bahigwa bazira uko baremwe, bicwa n'abantu kandi batanabarwanya. Ni ukuvuga ngo nta nzira twaha abapfobya jenoside, kuko nk'uko bagiye bateguye jenoside bo, urugero bagezeho uyu munsi ni urwo gushaka kuyihakana, kuyizimanganya, kugaragaza ko itigeze ibaho, n'ibindi byinshi bagenda bavuga. Ariko navuga ngo imbere ni heza, nubwo hari icyorezo cya COVID-19 gisa naho cyakomye mu nkokora urugendo rw'iterambere u Rwanda rwari ruriho, ariko navuga ngo imbere ni heza. COVID izashira, n'ibindi byose abantu bacamo bizashira, ariko tubwire abantu ngo imbere ni heza, bakomeza imishinga, bakomeza ibyo ibikorwa, kandi na leta irabashyigikiye, natwe kandi dusenga tukavuga ngo hamwe n'Imana imbere ni heza. Noneho tuze ku bakozi b'Imana, no ubutumwa ku bakozi b'Imana muri ibi bihe turimo, uruhare rwabo ni uruhe? Urakoze Samu, kandi ni ikibazo cyiza numvaga nanjye ndi bunavugeho. Ku bakozi b'Imana icyo nakongera kubakangurira, icya mbere ni ugusengera igihugu, kuko gusengera igihugu ni intambwe iri hejuru umukozi w'Imana yatera, biruta kujya muri ya materaniro matoya, kujya kuyobora, kujya kwigisha n'abahanura uko bahanura. Ikiri hejuru kibashyira mu mbaraga zikomeye no gusengera igihugu. Iyo usengera igihugu, Imana irakubaka, ikubaka umutima wawe wo gukunda igihugu, ikubaka umutima wawe wo gukunda abanyarwanda, ikubaka umutima wawe. Navuga ngo muri iki gihe gikomeye, kandi ubona ko Satani nawe yahagurukije byinshi, ari abakora imirimo nyine ya Satani, ari abapfumu, ari ibyo byose, hariho n'abadahanurira ibyiza u Rwanda. By the way, kugira ngo twese tuba ku ikoranabuhanga, ari no muri rwa rugendo twavuze rwo kurwanya abahakana jenoside n'abadashakira amahoro igihugu. Ni ukuvuga ngo hakeneye abantu basenga kandi bahuje umutima, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimumpindukirira mukasenga, nanjye nzamanuka mbakiriza igihugu. Ni ukuvuga ngo gukira k'u Rwanda aho rwaturutse kuva muri 1994 ku busa kugera aho rugeze ni kubw'amasengesho, kandi no kuzakomeza urwo rugendo ni amasengesho n'ubundi azakora. Dusengera igihugu, inzego Imana yashyizeho, uhereye kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika kugera ku bayobozi bo hasi. Ikindi cya kabiri, gusengera byose, iterambere, ububyutse bwo bavuga buzaturuka mu Rwanda, na byinshi dufite byo kwigisha amahanga. Icyo rero nabwira abakozi b'Imana ni ukureba imbere bagasengera igihugu,
ikindi ni ugukomeza abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi, kuko hari n'abandi bakiri mu bwihebe. Ntabwo abantu bose banganya imbaraga zo guhita bava mu bikomere n'ibindi byose, ni ukubakomeza, kuko burya amadini n'amatorero nibyo bifite intambwe ya mbere mu byo twavuze by'ubumwe n'ubwiyunge, harimo isanamitima ku barokotse jenoside, harimo no kubwira bariya abantu nabo inzira yo kwihana ibyaha. Ni ahantu heza ho gukorera, mbwira abakozi b'Imana begera abanyarwanda, bumva ibikomere byabo kandi babayobore mu nzira nziza iganisha ku mugambi w'Imana ku gihugu cy'u Rwanda. Tugushimire cyane ku buhamya bwiza, ku nzira dusangijeho, yaba iy'umusaraba wanyuzemo, yaba inzira yo kwiyubaka, ndetse n'urugendo rutari rworoshye cyane wakoze rwo kubabarira. N'ibintu bikomeye cyane, ni isomo ku banyarwanda, ni isomo ku bantu barokotse jenoside mu byo gutanga imbabazi. Ni n'isomo ku bantu utanze rikomeye cyane, ku bantu bagipfobya jenoside yakorewe abatutsi. Unanatanze n'inama ku rubyiruko mu kubaka igihugu. Mu kiganiro dukoranye utanzemo inama ku ngeri zose. Ndagushimiye cyane. Umuntu wese warebye iki kiganiro ahari muri iki gihe turimo turi kwibuka ku nshuro 27, dukomeze kwegera abantu babuze ababo, tubahumurize, abapfakazi, imfubyi. Ibiherere ibikorwa by'urukundo byinshi birakenewe kuri abo bantu. Ndagushimiye cyane. Imana ikomeze kugukomeza, Imana ikomeze kugufasha mu murimo w'Imana iri gukora, ikomeze kukubaka icyizere cyinshi. Ugeze kumbwiraho ngo hari ukuntu umuntu wakubonekeye ni marayika cyangwa Yesu akwereka ko imbere ari heza. Icyo ni icyizere, kandi hari byinshi yakubwiye, hari ibyo wabonye, hari n'ibyo uzabona. Ukomeze kuguma muri uwo murongo, kandi no gukomeza abandi, kuko umaze kuvuga ko wakomeye. Ukomeze gukomeza abandi. Murakoze cyane. Ndagushimiye Samu, yenda narangiza nshima, kuko burya hari ibintu bitikoze. Ndashimira ingabo z'inkotanyi zahagaritse urugamba rwa jenoside. Ntabwo byari byoroshye, ubwo amahanga yari yarateranye igihugu, n'abari bahari bakurira indege bakigendera, ariko ubutwari bw'ingabo z'u Rwanda zari z'inkotanyi icyo gihe ndazishimira ko zarokoye abatutsi bicwaga. Kandi noneho ntanga n'ubutumwa no kubacikacumu, uvuga ngo bakomere, birinda ababajya mu matwi, bashaka kubatesha umurongo, bashaka kugendera muri bya bikomere byabo bakabatesha umurongo. Nkavuga ngo ndashimira leta y'u Rwanda ku rugendo rurerure imaze kugezaho abacikacumu no kongera kububaka. Kandi noneho ndanashima Imana yadufashije kugera kuri ibyo byose. Kandi Samu, namwe ndabashimiye umurimo mukomeye mukora. Ijya imbere rero ni heza rwose, abasenga Imana imbere ni heza. Gusengera igihugu nagumye kuvuga ni ikintu gikomeye. Gusengera igihugu, kugisengera umutekano, kugisengera ku bindi byose, kuko hari n'abandi baticaye nabo basenga mu bundi buryo. Yenda tuzagira umwanya wo kugirana ikiganiro kuri iyo ngiyo, kuko ni topic ikomeye. Kuko usenga Imana asenga mu buryo buri positive, kandi agashyigikira ibyo Imana yakoze. Kandi imirimo y'Imana ku Rwanda twagiye tuyibona, twabonye intsinzi nyinshi ku gihugu cy'u Rwanda, tubona ukuboko kw'Imana gukomeye, kandi twizeye ko Imana izafasha buri wese n'umunyarwanda kugira ngo umugambi wayo ari ku Rwanda ndetse no mu isi yose ubashe kugerwaho. Ndagushimiye.